Soma akantu, ibindi bizaza. Yego, yego rata, harya ni Suzi, yego rata Suzi. Ah, uzongera kunyita icyo Ntabwo kizina ngo nzongera. Sorina, Ntabwo nzakumaramo umwuka. Ntabwo nzongera. Suzi, Suzi. Nitwa Suzi, wowe uzaza witwa Soso. Yes. Mwigisha agakino we. Ye baba we, ariko usiko ariyo mpamvu, niyo mpamvu ansuzugura. Agusuzugura nkande? Oya, nyine ubwo urumva si uko wenda ntafite gahunda yabyo, ariko bariya bakobwa ni abashuti basanzwe, nta kindi duhuriraho usibye kuba. Ahi, Imana ishimwe nyabo. None wari watunguwe? Oya mwana wawe, nari ngize ngo hari uwo ugiye kuvuga ngo Mukagasana, iyi irangamuntu ikuzura. Gusa yajyagaho. Mukeshimana, ariko ibyo ngibyo ibi ni iki? Uko ari vision, baraduhima baniki. Sikushaka nibagiwe kubaza, twakiriza iki? Gihari nta kibazo. Hari jus, hari amata n'amazi. Amata yo ntabwo ndi ipusi, ahubwo amazi, sibyo? Niyo meza, yeah. Aha. Muri iyi minsi kwa muganga bantegetse kujya nywa amazi. Kuri n'ameza pa yakuze. Ariko usibye itegeko rya muganga, ubundi cyane nari naraye ko nzayanywa nararohamye, ariko abaganga ntabyo batazadukorera. Ubwo rero warohamye. Bisa nkabyo aha. Amazi rero noneho araryoshye, rero yuko ari njye wayakojeje iwacu. Si uko ibyawe byose aba ari byiza. Enjoy. Thank you. Umunsi shirigiye ndanywa, wowe kubura kutayanyweye. Ah, uzi amazi y'urwanywa tubwira ko usigaye ndi kuri tari. Cyokoze uvuga nk'uko ungana, bajyaga bambwira ngo ubugabo bungana gutyo burarogotwa. Shaka icyo kuza ndabibona. Shira mbabarira, mbabarira, si umuteshamutwe. Ubu ni ibingibi twirirwamo kuva mu gitondo kugeza nijoro. Ntabwo nakurenganya, ndakumva. Ndabona uriya muhungu wanyu adashobotse rwose. Umva mana we, mana we, njyagiye kunsaza. Si uriya mwamukuye? Sha numbaza aho mama yamutoraguye. Mama nawe yamuzanye, ubanza nkamaneko ye, ko nta kindi kintu mbona amaze hano. Ah, reka ibyo tubyihorera. Wari umeze ute se? Meze neza, wowe se? Sha nanjye meze neza, nta kibazo. Mu rugo bameze neza? Ni sawa ya, nari ngukumbuye. Sha nanjye nuko nyine, uretse ko kuva aha ngaha ntabwo biba byoroshye. Ntabwo biba byoroshye. Birumvikana, ariko nta kundi byagenda tu. Umeze gute se ahandi? Sha ntarebe. Sha ni karibu, mbabarire ku bibaye ukinjira. Ya, ntabirenze, ntabirenze. Bibaho. Ubu uko undeba, uko wa mugabo yantaye urakuzi, uko nasigaye meze urakuzi. Umwana wanjye hari icyo abaye, yiga aho Usiko ashaka. akantu katakiri kusharira. Soma sha. Eh, Soma nguhereze n'akandi ahubwo. Uzi yuko ndi kumva katagenda gasharira, bigenda. Soma, soma, ubundi bakuzanire n'akandi. Ba frère, frère si iki? Nahoze numva ari nk'umubirizi, ariko biri kugenda bishira. Hari akantu ndi kugenda numva nyuma nkumva kashize. Ese ko ntangiye kumva akantu k'isereri buriya? Kesereri, rindira karaza kugushiramo. Yego sha. Nzajya ngushyiramo n'utundi dukaze, utuduteri, uduki, unywe. Nanjye mva umusirimu urata ibyo kumena ubwenge. Frere aragenda akisohokera, akaza mu gicukuye. Ari n'umusaza, umusaza pe, nta nubwo yana yewe. Ese ubundi buriya, reka nkwibarize, Urakoze. ubundi buriya iyo muryamye uba wumva uryamanye n'umuntu Byaheze ko duhora dushihora. Ngwino nkwereka abajama we, bagukosore, induru zivuge. Hey, Bana yanjye. Soni. Ahubwo reka Abana tugenda bato. dushyire mu bikorwa, ndabona turi gutsinda. Azagukurizemo na za rubaga impande. Umva, soma akantu twinywere sha. Cheers. Reka rero dutahe noneho. Nywa akantu kawe ukamare, hanyuma tugende. Nta kandi uri bunywe? Oya, shaka ndi kumva n'aka kananiye, ndi kumva isereri. Ntabwo uramenyera, ariko rindira. Ubundi uriya musaza umunsi bamaze kumushyira muri kasho, ngo nzakwereka umujyi byembyembye ukawumenya. Nkahita mba mwiza nkawe. Bikaze cyane. Ngaho reka dutahe. Kadusome tugende. Utahe haracyari na kare, wowe uracyataha ku mugabo. Njye ntanakesha bugacya. Yes. Sawa sawa. Alexi. Amakuru. Meze hanze se? Alexi. Amakuru. Sawa sawa. Meze neza nawe se? Cyane. Wowe se? Cyane, nanjye ni sawa kabisa. Meze neza. Karibu. Yego yego, sitari. Abandi barahari se? Bari. Okay. Bari baratwanze. Ni akazi kenshi. Iby'iyi minsi. Nakubona iyi. Karibu. Muraho neza. Muraho. Amakuru. Aho turaho. Amahoro namwe. Yego, turi amahoro. Ngaho nimushyike hariya mwana. Yego, murakoze. Ari makoze. Turaho turakomeye. Ni byiza. Natwe twari turaho nuko n'akazi nako barimo. Katugize bize cyane. Yego. Aha, nubwo byakira neza rero kuko burya uravuga uti ndagafite. Utagafite se ubwaho ugiye kukipa ariko gusa. Yego, ni ikibazo byo birumvikana. Ndabona umeze neza. Merci. Cyari mwiza nka kera kabisa. Ubwiza se shawe, ubwiza. Ariko urakoze da. None se nashakaga ko twazajya ahantu tukaganira tukarya life. Sha rero nakabyemeye ako ntabwo byoroshye kuva hano mu rugo uko ubibona gutya biriya nakubashye kugira ngo ahubwo nkureke unambere n'umushyitsi. Ntabwo biba byoroshye. Uzi buriya mungu ikintu akora hano utagira ngo ni uguteka, gukoropa, kumesa, ibintu nk'ibyo. Ese ni umurinzi wawe? Ahubwo ubanza birenze n'umurinzi. Niba ngiye kuri telefone abategereje kumva icyo mvugira kuri telefone ngabwire mama. Niba ntirimutse gato mbese wumve ngo abara metero n'ibirometero nagenze ku munsi. Ese buriya urabona bizagenda gute? Cyane ntumbaze. Ni amahoro rero. Yego, ni amahoro. Mwebwe? Turaho turakomeye. Ndabona n'imvura yarabonetse nubwo abanyamujyi hari sinzi ibikenewe cyane. Oya, imvura ntikabure mu mujyi. None se burya iyo hakomeje kuva izuba n'imibiri y'abantu irumagara n'ibindabo ziruma. Bose bikenewe ikirere kigahehera. Jessica se yamakuriye? Jessica yaraho. Araho ariko ntabwo nishimye. Kubera utishimye se? Ntabwo nishimye rwose, ibyanyu ntabwo byanejeje. Birumvikana ubwo bitakunejeje ni byiza kubera ko nanjye yarananiye. Kwa muganga hari ibintu baduhata nabyo bitari sawa. Yawe. Amazi Urumva kweli. ataryoshye? Nyine araryoshye kuko ari wowe uyamaye. Yanywe rero. Ariko uhora umata amazi we. Inywa. Shashiri uhora umata amazi. None se wayihitiyemo? Nyine ni ibintu kwa muganga baba baratumenyereye. Asundi ufite amazi. Ku mana yanjye nzakugire. Oya amazi. Ngaya se? Amazi. Ndayafite dore ngaya. Ayo yose ni ayawe. Koko ngaho yanywa. Nywa. Bibi ntabwo ndi. Nta nubwo amazi bayanywa gutya. Amazi yarananiye. Amazi bashyira ku munwa bakagotomera. Koye wagira ngo uri kunywa ibintu. Ahubwo shirika rero mwibwirire. Uzi ko uri kunjijisha nyine nabibonye. Noneho ndabona kakunaniye ariko nta kibazo, genda kuko uracyataha mu rugo rw'umugabo. Genda ntago nguherekeza, njyewe ndacyafite gahunda hano, hari umuntu negereje nuko nashatse kugira ngo mbanze mpure nawe, buriya naho ubutaha. Ariko ibyo nkubwiye ugenda ubishyire ku murongo. Yego sha, ariko ndenze hano Suzi nisohokane koko Suzi. Sha genda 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 ihangane n'ukuri. Hari umuntu nanjye ngitegereje ahangaha kandi ni umuntu w'ingenzi pe, aje akambura byaba bibi. Yego yego. Kandi ndabishyira mu ijoro ryiza. Narushenyero iragenda nahawe genda sha uzaze nkwereke isuku iteye. Jessica yarakunaniye cyane. Buryo ki? Ese ari mu rugo? Umugore muzima ata urugo akamara iminsi atari mu rugo, abazi ko urwo rugo rubayeho rute, umugabo abayeho ate? Ko mwitana ba mwana bana ngenda bita abana kubera ko muri bato mungana n'abanjye, nubwo ari murumuna wanjye ukaba muramu wanjye, ariko mwikwitana ba mwana. Reka rero nze muhamagare, ndumva uvuga ngo ni mubi nawe yavuga mubi, amaherezo yaba yahe? Kandi bana murakinisha gusenya. Gusenya biroroha ariko kubaka bigahenda. Ibyo ngenda bizi, ahubwo yaba na Jessica yarabizi, yaba yabimenyaga, ntabwo twagombye kubaho gutya. Ariko buriya burya hari igihe umubyeyi abazi yuko arimo kukurinda icyago, ariko kandi nanone ari no kubangamira amarangamutima yawe. Uzi ndikubwira ngo kugira ngo mve hano ngere ku muhanda nuko bagomba kuba abantu. Mama rero atungutse akaza agasanga ntari azi ko atanumwe, yego kuba ari ibyago bikomeye. Ahubwo mva nkubwire ukuntu twabipanga. Uzi ukuntu twabipanga? Ega nicyo nkukundira wowe, mbazi kuba mukuru. Uzi ukuntu twabipanga? Kwa gatanu mama buri gihe antuma gutanga amafaranga mu nama. Buri kwa gatanu antuma gutanga amafaranga mu nama, ahubwo nazamubwa ko mu nama banindije. Oya nabyo nabyo babivuga, ahubwo vuga ngo kiriya nubwo ari ikigoryi ni inshuti yanjye. Ariko ari akantu kigeze kuvuga, kiriya nubwo ari ikigoryi ni inshuti cyanjye. Ari akantu kigeze kuvuga, ze kumbwira ngo wowe buriya ngo mabazoka ngo ubundi nibyo nangiye kubwira. Uragikunda inzoga ni igisinzi kimwe cya nyuma, ahubwo ako kantu ni igishuti cyanjye. Kiriya ni bazoka imwe itagira akabi, nta na fanta yo kuvanga. Okay, naho rero reka tuzakoresha agahita zinkinira, ngahita kuwa gatanu ngahita mutuma mu nama, akaba ari ujye mama agira ngo nagiyeyo umwanya nakagiye mu nama ukatunjyana ahantu. Ariko si ndaho ahantu hameze gute kugira ngo nzafate niyo nizo risk zose. Ese byapfa ko mbona wishimye none nuko utetse inyama? Nateka inyama ubona wateka inyama ukaziteka urakaye se? Mama mabura yagufashe neza. Ibisanzwe. Reka mbona mutekeye neza. Yewe natekeye ya mwana we. Ibintu byo guteka ni ibintu nijye hejuru y'amazi. Ujya unywa agasosi umunsi nta mvange uri burye noneho umunsi mvange wabi twazisezereye. Nawe usigaye ugenda wubitse umutwe nka mugenzi wawe. Umva nkubwira Suzi, ni wowe ugambanira ururiya rugo, uteranya umugabo n'umugore, nturumva? None se usenya urwe bamutiza umuhoro, uba wumva nta soni ufite? Uriya se n'umwana nshuka. Ni wowe wakagombye gufata uriya mugore ukamwumvisha ko yahawe ijambo, ntabwo yahawe itegeko, urumva? Erega abasaza niko mumera. Ngo? Abasaza niko mumera. Indi umusaza? Yaba wowe, yaba Nganzwa, mwese imitwe yanyu barakimwe. Uriya n'umwana muto afite gusohoka akajya hanze akareba uko isi ikora we. Ntago yagakwiriye gusazira kuri uriya musaza yirirwa amugaraguza agati gutya. Ariko ntago ari njye umushuka. Ubwo nyine nabona yuko ibyo namushutse ari umushuka atari wowe urimo gusenya uriya rugo. Ntabwo ari njye umushuka. Kandi ubwo nawe nabona ko ndi azaruvemo yigenda. Ndakuyobewe. Ariko ubundi ufite amafoto. Ndakuyobewe. Ndakubajije ufite ifoto yerekana ko ari njye umushuka. Si wowe inshuti ye. Ni njye inshuti ye. Si wowe inshuti ye. Niba se ndi inshuti ye ashobora kuba afite n'izindi zitari njyewe. Ni njyewe uzi ariko abandi ntubazi. Uriya muturage se inshuti yazikura he zijijutse nkawe? Reka umwana we, reka umwana arebe hanze. None urarwubaka cyangwa uri kurusenya? Buriya niba ndi kurusenya n'ubundi ntirwari rwubatse. Umva nkubwire madame. Uzagere mubwire n'ubundi ntirwari. Umva mwahawe ijambo ntabwo mwahawe itegeko. Urumva? Njyewe ijambo ndarihorana ko njye ntawe ungenzura. Urabe? Kwa heri.